Ijana ku ijana ndabizi ufunguye iki kiganiro uzi ko yari Ismail mwana afunze. Usanze atari we, utekereza gusubira inyuma, yewe utekereza no kubifunga ariko umutima uranga. Reka ngusaba akantu, niyo bw'ibyaba ari rimwe gusa, nibikunyura ukore like, comment, subscribe n'ibindi. Icyogajuru cya mbere cyoherejwe bwa mbere mu Musanzure, cyari cyakozwe n'Abarusiya, cyitwaga Vestok. Bahaye ikaze banyita shimirwa. Icyogajuru cya mbere cyakozwe cyari cyakozwe n'Abarusiya cyitwaga Vostok. Abanyamerika nabo bohereje ikindi bari kwigana bwa kabiri cya kindi cy'Abarusiya. Icyogajuru bohereze bacyoherezaga mu Musanzure nta muntu cyangwa ikindi kinyabuzima kirimo. Icyo cyogajuru cya mbere Abanyamerika bohereje mu Musanzure icyo gihe cyitwaga Cypotonic 1. Abarusiya babonye ko Abanyamerika babiganye bakoze ikindi cyogajuru ariko cyo bagishyiraho umwihariko. Bwa mbere mu mateka Abarusiya bakoze icyogajuru kizagendamo ikinyabuzima. Ikinyabuzima cyagiyemo ni imbwa y'ingore y'imbwakazi. Nibyo wabyumvishe neza, ikinyabuzima cyagiyemo ni imbwa y'imbwakazi yitwaga Laika. Wow, ushaka kuzamura imbuga nkoranyambaga zawe nka YouTube, Instagram, Facebook, TikTok, Like, Spotify n'izindi, ubu byoroshye. Watching time twazi kubisasa ziragura nk'inyanya. Ukeneye ko video zawe zirebwa cyane zikagira ama views menshi, duhamagare cyangwa utwandikire kuri WhatsApp arizo 0 9 8 4 8 2 13. Gira abantu benshi bagukurikira, isi kubere nk'umudugudu. Laika yamaze amasaha 6 mu cyogajuru n'amasegonda 30. Icyo gihe ubushakashatsi bwa Abarusiya ntibwagezweho, kuko Abarusiya bari bashaka kohereza ikinyabuzima wenda kikagaruka ari kizima cyangwa se kikagaruka ariko cyamaze igihe kinini. Laika yari imbwa yagezeyo imarayo igihe kitari kinini cyane kingana n'amasaha 6 n'amasegonda 30, ni ukuvuga ko nani yagimazeyo igice cy'umunsi wose. Abanyamerika babyumvishe byabatwaye imyaka myinshi bakora icyogajuru kigendamo umunyamerika bwa mbere mu mateka umunyamerika mu cyogajuru. Nizere ko wenda aragaruka ari muzima. Ni igikorwa kimeze nk'ubwiyahuzi yarakoze. Uburusiya nabwo bukomeza kugenda bukora ubushakashatsi, ariko yibuke ko bohereje imbwa yitwa Laika ikaza atari nzima. Iki kiganiro bacyita waruziko y'ubucukumbuzi. Iki ni ikiganiro usanga kuri The Mixer TV. Iyi niyo channel yonyine ya YouTube usanga ibiganiro nk'ibi bigenda bigufasha. Ushaka komedi, indirimbo ushobora kuzisanga kuwitwa Shizoji Official, ndetse ukanareba muri description harimo amalinki menshi ushobora kukuraho umuziki ndetse n'ibintu bigushimisha. Iki yari igice cya mbere cya waruziko y'ubucukumbuzi. Ese uwo munyamerika yazigiye ari muzima agaruka ari muzima? Ndabizi uhise wibaza niba wenda yaragarutse ari muzima. Nje banyita shimirwa, tuzahura ubutaha mu kindi gice. Help me in my future.